kubasura ndetse umuntu yambwiye ko umugabo akibura Esther yamuhamagaye amubwira ngo niba ucumbikiye umwanzi wanjye uzagira ibyago bikomeye cyane ndetse ahamagarwa n'indi nimero aza kubwirwa yuko ari ribi muhamagaye ngo yamenye amakuru ko umugabo wa Esther yabaraho ngaho ariko mu byukuri umugabo akambwira ati ntago byari byo umugabo yagize ati uriya mudamu arabeshya ntabwo azare yamutotezaga ahubwo umugabo yahoraga yibombaritse nta jambo yagiraga wabonaga umugore ari we king mu rugo iyo wabasuraga ni wanje baransuraga rero ababeshyera umugabo uziko igihe kimwe nari nabasuye hari icyo umugabo yavuze twicaranye muri saro umugore kubera ukuntu yasuzuguraga umugabo we akamubwira nanjye ndaho ngo abagabo bose ni fake Esther ageze izo saa tanu n'igice ahita afata umwana ngo amaboko arakurubana arambika mu byondo na telefone n'igikapu ahita ajya mu nzu arakinga muri nzu araza arakomanga yanga gukingura abana yabirondo baraza barakomanga nabwo aranga bariya bahamagara no ku murenge bahamagara na ribu niyo yaje itwara uriya mwana ariko nyine iyo videwo nabonaga uriya mwana yavugaga cyangwa navuga ngo Esther uramuhora iki ko ntegeze nkuteranya umwana yabivugaga nawe atabizi ushobora kuba wamfashe nk'amajwi ariko naramubajije ndavuga se niko najyaga numva bavuga ngo Esther afite imico yo kuba agira imico mibi ku neza kuri telefone ubusa ni iki utabana n'umuntu ngo unanirwe kutabibona cyangwa unamwumve ntabyo wabonye ye kuko twibaniye sha ntabwo narenzi ko agira ubugome buteye kuriya yamuhaye iki kiganiro cy'umugabo we kandi yari yaratubwiye ngo arafunze nyine amwohereza ikiganiro cy'umugabo we ari kuri tube avuga uramushimye ahita anyambwira anyandikira n'amagambo mvuga ngo nimutuke ubwo rero ubwo bivuze ko inshuti zose afite ariko yazibwiraga Reka nizere ko mwatangiye umwaka neza cyane reka mbasuhuze ibice bitandukanye mudukurikiye muherereyemo abari mu Rwanda hanze y'u Rwanda reka mbifurize kugubwa neza cyane waratangiye umwaka utameze neza reka nkubwire ngo ni ugusenga ukazarira kubangiza neza kuko buraya bavuga ngo igitangiye nabi kirangira nabi igitangiye neza gikirangira neza ariko ni imigani igihe utangira neza ugasoza nabi ari igihe utangira nabi ugasoza neza ni ugusenga nyagasani kugira ngo nimba hari aho watangiye bitameze neza bizagende neza by'umwihariko reka nshimire abanyamuryango ba Baraka TV wowe bakoze subscribe kuri Baraka TV nawe utarayikora ariko uri kureba kino kiganiro yikore kugira ngo gahunda zigende neza twakoze ikiganiro tumaze gukora ikiganiro ngenda munakira message za bamwe na bamwe ngenda mbona abandi bantera ubwoba umva nakire message nyinshi cyane zitandukanye pe kugeza nubwo nkora ikiganiro hakabamo abavuga yuko abantu turi gukora ikiganiro nabateguye ariko ntago ari uko bimeze si uko nkora nta nubwo nzakora ntyo ntago bishoboka ndi kugira ngo ngende ngusomera message nandikiwe n'abantu bamwe na bamwe bafite amakuru ku iyo nkuru nayo nakoze sibyo niba ndi kugenda nshakisha ngira ngo ni inkuru ya ikirezi nakoze n'umugabo we nibyo ndi kukubwira ngo bamwe bagiye banyandikira bambwira rwose ko nzabizira cyangwa se ngomba kwitonda ariko ntabwo ngomba kwitonda ntago nta muntu nagambaniye nebe ni nyuma ndaza kubabwira sibyo ariko usanga nyine hanzanga hari ibibazo we ufitanye ikibazo n'uwo mugifitanye kugikemura byanze bimaze kwanga akizanye nyine ahangaha urukungira urwitwazo kubera iki njye ntago ndi urwitwazo mu bibazo byawe habe n'akana gato ibitakemutse byangezeho nkabishyira ku karubanda
cyane ko burani nta n'icyo nishinja kuko nagiye ngerageza kubabwira ko yaba Estelle twaganiriye ya umugabo we twaraganiriye ubwo rero sinzi umuntu ubunteribwe cyangwa njajinga cyangwa mbwira ngo wenda bizangira hingaruka ntago ngiye byangira hingaruka nibi nayingiraho nyine nakubwiye ngo nuko bizabyateguwe ariko ntago ntekereza ko birashoboka kuko ubimbwira abafite amakuru sibyo ubimbwira abafite amakuru yego zimwe mu message mfite rero hano nandikiwe n'umuntu ubazi wajyaga ujya kubasura ndetse umuntu yambwiye ko umugabo akibura Estelle yamuhamagaye amubwira ngo niba ucumbikiye umwanzi wanjye uzagira ibyago bikomeye cyane ndetse ahamagarwa n'indi nimero aza kubwirwa yuko ari ribi muhamagaye ngo yamenye amakuru ko umugabo wa Estelle yaba araho ngaho ariko mu by'ukuri umugabo akambwira ati ntago byari byo umugabo yagize ati uriya mudamu arabeshya ntabwo azare yamutotezaga ahubwo umugabo yahoraga yibombaritse nta jambo yagiraga wabonaga umugore ari we king mu rugo iyo wabasuraga uyu ruko bimbwira nuwo basuraga nuwo bagenderaga nakubwiye ko mbazi nabasuraga bataragira ibibazo mbere ya 2019 ubwo ngubwo nuwo ngubwo twaganiraga niwanjye baransuraga rero ababeshyera umugabo uziko igihe kimwe nari nabasuye hari icyo umugabo yavuze twicaranye muri saro umugore kubera ukuntu yasuzuguraga umugabo we akamubwira nanjye ndaho ngo abagabo bose ni fake mbona umugore ari umugabo ari yoroheje nk'umuntu ucumbitse ngo batamuha piyavi shanti sinasubiyeyo kubera icyo kintu umugore yakoze nyuma rero namenye amakuru yuko uwo mugore mabi menshi kugera mbonye ikiganiro umuntu ambwira ati dore ikiganiro gisohotse azariya ngo yari yarashimuswe sibyo uwo muntu ni umuntu wabasuye ubazi wanyandikiye message arabazi impamvu ndi kukubwira nti hari bimwe nagiye nakira sibyo wenda wari kumbwira ngo nakoze inkuru nshingiye kuki ntakoze amakuru y'itohoza ariko nyuma y'inkuru nagiye nakira iyo abampa ibyo bihamya sibyo nakubwiye ngo ntago njyewe nshinja Estelle gushimutisha umugabo we cyangwa kumushimuta icyo umugabo yambwiye ni uko yashimuswe njye ntago menya ngo umuntu yashimuswe nande byakozwe nande njye niba umuntu ampaye icyo kiganiro kugikora ndumva nta kibazo kibirimo sibyo uriya mugore azi amayeri menshi n'utugambo tw'ubucakura umugabo yari yaragowe nuko abagabo batinya kuvuga bakihangana da yari yaragowe njyewe umugore yarampamagaye muri iyo minsi bagiye gushimuta umugabo arambwira ngo amakuru yanyu ni meza ni ayanyu ngo ntayo uzi se ni oya none se azariya muri kumwe ni oya niba muri kumwe ngo ufite ibibazo nk'ibya nyina wabizura ni kubera iki ati yashatse kunyica ahita ankupa ukumva ni umugore wabwiraga uno mugabo tazariya niba muri kumwe ufite ibibazo nk'ibya nyina wabizura kuko yari inshuti ze bagenderanira yaketse ko wenda uwo mugabo yaba yaragize ate azariya yaba yagiye k'uwo mugabo sinzi nako ibintu byabo ko nagiye mbibona ari ibintu nyine by'amacakura mugani wiwe ngo ibibona ari ibintu nyine biteguye tu sibyo menya ko azariya afunze none nyuma nibwo nabonye mpabwa ikiganiro avuga ko avuye mu bitaro ndumirwa uri kumva uno mugabo yamenye ko azariya afunzwe ariko nyuma yo kumenya ko afunzwe aza kubona amakuru yuko azariya avuye mu bitaro aramwa ngo nzaguhuze n'uwabonye agiye muri horoji umugabo afunze yaramwe ngo nzaguhuze n'umuntu wabonye uwo mugore agiye muri loji umugabo wafunze uri kumva ariko ugira ngo ukuri abantu ntibagufite muvande ukuri abantu muragufite nanjye ndabizi nuko mwara kugutanga maze nahamagawe n'uwambwiye ngo ni umukozi wa ribu ikirezi ya Estelle ngo yatanzeyo ikirego ariko azariya ngo bamubuze
umugore atanga abantu yakekaga ko Azariya yaba ariho yihishe kandi ntarimbaheruka ubwo urumva ntayafite ubwo yavugaga amakuru umwitondere niba utamuzi azakwiyereka akoresheje abapampe we baguhitane da ariko umva yaramwe ngo mwitondere nimba ntamuzi uzamubona azakoresha abapampe be ngo bampitane nago ninya guhitanwa n'abantu nta kibazo rwose babiteguye bakampitana nge nta kibazo nabo mfite nge sinzi byinshi byabo umugabo yari ingandwa abantu bose bahafi barabizi ariko mu gikristo nta nganzwa ibamo keretse kwihanganira uwo mubana kugira ngo nawe akizwe agere mu ijuru uri kumva umugabo wa Esteri yari inganzo ikomeye cyane ariko mu rusengero ngo nta nganzwa zibamo muri ibeshye ndababwiye ko mu rusengero none se kuki uwo musenga nawe kucyayi gushyiraho ucyumva kutareyo kuko uri umukristo ibyo ngibyo ndi mbifata nke n'ubujiji mujye mumenya hari indangagaciro hari kirazira z'abanyarwanda muzajya mufata ibyo batuzaniye byiri hirya bazana bashaka kubidushyiramo nyine ngo mubizane hano mu banyarwanda wapi ibyo byitwaje ngo baragutsikamira ngo gikristo bikene biki kristo ntago mwabonye wabwo gatugejeje njye umugabo yigeze kubimbwiraho kuri fone ngo musengere imeze nabi umugore yafashe uburiri bwe n'icyumba cye rero ambwira ko yabigijeje ku bayobozi b'itorero ariko umugore yahagera akabisisibiranya abayobozi bagatinya gufata umwanzuro kandi n'imbere cyane yaho yageze aho bamushimuta rero buriya iyo abari umugore bashimuse baba barabishoje umugabo akurikiranwa afunze ariko kubera ari umugabo bashimuse birirwa bamuvugiraho ibyo bishakiye bo aho simbizi wenda nuko batarabona ibimenyetso bazabikurikirana cyangwa se wasanga bari no kubikurikirana nta wamenya gusa igihari nuko ndi kubanza kukwereka kuko nagiye mbona hari abantu bavuze ko wenda njye naba narabigizemo uruhare hari n'abantu benshi mbona aba bavuga bati ntegura abo dukorana ibiganiro hoya ntagaruka nk'uko bimeze umuntu dukorana ikiganiro aba yabishatse aba ya donc abantu nkorana nabo ibiganiro barampamagara bakambwira uko gahunda zimeze bakambwira bati nshaka gutanga ikiganiro nini mu gihe cyose nagiye kwa Zaria nta rimwe nigeze kubona papa we cyangwa mama we nta n'umuvandimwe wahageraga ubwo umukristo abantu bamugeraho akababwira nabi harya ngo bafite nyabingi araseka uri kumva ubwo nagendaga mubaza ibibazo ubwo umugabo twaganiriye ibyo ngibyo rwose umugabo wari ubazi neza ajya kujya kubasura ntabwo ndababwira izina rye gusa icyo nshaka kukubwira ni uko hari bamwe mu bo twagiye twakira bari bamuzi neza ijana ku rindi ntumbaze impamvu ahubwo batinyaga kuvuga uko bameze uko bimeze ejo bundi rero nkorana ikiganiro n'umwana witwa Vicky avuga ko yakoze ntabwo yakozeyo ahubwo yari yagiye kwa Esther nk'umuntu nyina ugiye gufashwa na Esther ariko agezeyo mwabonye ko nyine ngo bitagenze neza ni kabivuga bitamaze kugenda neza rero umwana w'umukobwa halo njye naguhamagara cyagiye twabuze uburyo tuvugana kazi uburyo tuvugana neza twaraburanye ariko none murahari gusa nyine ndarwaye ndi kwa muganga ubu tunavugana mu bitaro ya mwihangane kabisa murembeye he murwariye he ni hano ikabuye uva kamonyi ukajya kwivuriza akabuye cyangwa wari uri mu kazi
bakaruruma ariko ari akamunyinja yo hafi ya buri munsi mbandiyo hafi ya buri munsi buriyo hanyuma ibya Esther nuri mukobwa wiye ni Mariziki nabyo biba waruhari arumva Hari haruri ya mugabo nyine nyiriri yanzu ari nawe nkubwira w'inshuti yanjye kuvuga ngo we amakuru yampaye na video yampaye uriya mukobwa nyine uri witita Viki njye sinanamuzi yaraje aje gutwara imyenda ye imyenda arayifata ageze hanze ariko nawe yasanze siteri ageze hanze asanga imvura iri kugwa noneho umwana babana wita Diane aramubwira ngo nawe agarutse aryame urumva zikewe yahise aryama mukandi kanya gatoya Diane aza guhuruza nyirinze amubwira ati ndebera uko ya mwana abaye yari yaguye muri koma nyine atumva atagira ati atinyeganyaza n'ubundi Esther ariko yari atarahagera Esther yari atarahagera urenze wese ahamagara Esther uwo mwanya aramubwira ngo n'umukobwa wawe yaje none ararwaye gutya na gutya Esther bahita amubwira ati ati uwo mukobwa simusanga aho ngaho ati nahita agenda none aho ngaho njyewe nze simusangaho baramwihorera umukobwa bamurekera mu nzu nyine Esther yageze saa tanu n'igice imvura iri kugwa n'ubundi z'amanywa z'ijoro yageze saa tanu z'ijoro saa tanu n'igice yaravuye za Gisenyi urumva ntabwo ubona nimero iyo nyiri inzu akagukubwira byose waranabizi cyangwa se niwe waza tukajyanayo kuko bafite ari ubuntu rwaje nyir'inzu karavuganye numva sa n'uri kunyima amakuru nyine ndamureka uwe ntabwo yayaguha urumva si uwe yaba atarimo kwiteranya ashaka kuba yumva kandi Esther aracyari iwe simbizi nyine urumva ntabwo yapfa kuguha amakuru ariko nyine njyewe niyo naguha ka video kabyo urabibona nyir'inzu we ni n'umuntu ukijijwe cyane ntabwo ajya kwinjira ibintu byo kubeshya nubwo rero Esther ahageze izo saa tanu n'igice ahita afata umwana ngo amaboko arakurubana arambika mu byondo na telefone n'igikapu ahita ajya mu nzu arakinga nyir'inzu araza arakomanga yanga gukingura bariya birondo baraza barakomanga nabwo aranga bariya bahamagara no ku murenge bahamagara na RIB niyo yaje itwara uriya mwana ariko nyine iyo video nabonaga uriya mwana yavugaga cyangwa navuga ngo Esther uramuhora iki ko ntegeze nkuteranya umwana rero nibaga nawe atabizi tumva ageze hanze bya bintu biramufata nyine bitangira kumuvugisha ati ko ntiyageze nkuteranya ko atari njye wabivuze ati uranshaka iki wambabariye noneho hari umuntu wahise amubarizamo muri iyo videwo nyirinzu nyirinzu yahise amubaza avuga ati se uri kubona ndi ati ndi kubona ati ni umuntu uri kubimbaza ngo ni nyina aha ni papa ngo wa uriya mwana nyine wa Diane kandi yarapfuye ngo none ngo mama we ngo yaramubwiye ngo azamurindira umwana ati nubwo no kubimbaza nkuko nguko nyine ibindi keretse nawe wenda gusa video njyewe ngerageje kuyoherereza umuntu ntiyemera kugenda niba ari telefone ishobora kuba yaruzuye simbizi ngayo rero amakuru yabyo ni uko ameze ubwo se RIB kugira ngo ize umuntu yafungiranye batwara yarakomanze arangaranga gukingura yanze gufungura ndabyumva niba se nibura baragarutse bakurikirane cyangwa baragiye barangira igitondo Esther yagiye kuri RIB ntawe uzi icyabayeyo
No kuvuga no musanzu ubwo yarasanzwe abone ibindi bibi afubwo. Natari nanjye iriya nkuru uko mwayibonye niko nayikoze nanjye ibyo mwabonye nibyo nari nsanzwe nzi. Uriya mwana we n'ibyabaye ntabyaza. Uko we byabaga ari umuntu watwaye ubwenge udahari. Ntabyazi ntaga bizi neza. Ebana biteye ikibazo kabisa. Nuko kandi tushaka kuba wamfashe nk'amajwi ariko naramubajije ndavuga se niko najyaga numva bavuga ngo Esther afite imico yo kuba agira imico mibi ku neza kuri telefone ubusa ni iki utabana n'umuntu ngo unanirwe kutabibona cyangwa unamwumve ntabyo wabonye. Arambwira ati turiya mubyeyi rwose ati ntabwo yiyubaha ati n'imbere y'abana akuramo ati nibamufotore ibibuno ibintu nk'ibyo nyine ubona ko uko byasa kose nubwo ibyo bamuvuga bitaba ijana ku ijana ariko hari ibiri ngombwa hari ibiri byo. Ewana ni hatari kabisa biteye ubwoba. Shaka makuru ya nyayo uzambwire tujyaneyo ariko ntituzajya kwa nyirinzu ahubwo njye muhamagare tube turi kumwe kwihera amakuru turi kumwe ntiyayapima njye namubwira akayaguha ariko umuhamagaye gusa ntabwo yapfa kuhita abikubwira ntabwo yabimbwira birumvikana kabisa kabisa. Yewe nakundi nyine nuko bimeze. Nanjye baba bambwira ko nakoze amakosa yo gutangaza inkuru. Aya ni amakosa ufite ubwo biriya bintu ni byiza cyane pe. Si ngo wowe ni byiza rwose ibintu wakoze ni byiza. Urumva batazanyoherereza ayo majwi? Urumva njye batazanyoherereza iyo myuka mibi? Oya nubwo naba ntasenga nabo muri nabo mu izina rya Yesu nta gisekuru muje nabo ntabo byamfatira. Nuko bimeze. Urakoze rero Imana iguha umugisha cyane kandi urwara ubukire. Nabyumvise. Muri uko byumva uyu ni umugabo turi kuganira ubwo ni inshuti nyiri icyo gipangu we naramuhamagaye numva ntago ashaka kubivugaho ndamwihorera ariko uyu nguyu nawe nyine nabashije kubona nimero ye kugira ngo nganire nawe. Rero nta nkuru n'imwe njya nkora ngamije gukomeretsa umuntu nta nubwo nzabikora ninyupe kugeza ubuzima bwanjye bwose ariko umuntu ambwiye ngo nkorere ibi ngibi cyane ko nagiye mbisobanura cyane njyewe yaba umugabo yaranyegereye yaba umudamu naramubwiye ntibigenze gutya uko umuntu agiye mbisobanura ko nagiye nganira nabo ntago rero nakoze inkuru ngamije gukomeretsa umuntu rwariwe wese yaba Esther yaba umugabo wiwe cyane njye njya no gukora ikiganiro n'umugabo naramubwira ni bino bintu uzi ko igihe kizagera ukifuza ko bivaho bitari bukunde numwe ati nta kundi kuntu kino kibazo cyakemuka kitagiye hanze aha ngati hoya ndumva gahunda mfite ariyo kubishyira hanze nkazanangirika babizi neza ikinyangije. Nuko nguko yambwiraga ntago nzi bizamwangiza ntago nzi impamvu yavuga ngo kwangirika ubu nyine yari afite impamvu ari kuvuga atyo sibyo. Njye rero nkora ikiganiro naho abandi bagiye bavuga ibindi byinshi
dufite inzego z'umutekano kandi zikora neza nibashaka kugenza no kumenya ibyabaye bazabimenya uko byagenda kose kuko yaba umugabo wa Esteri yaba Esteri na uri hejuru y'amategeko nta n'uri hejuru y'urwego runaka na rumwe rukora hano mu Rwanda bazabigenza kumva ko icyo gihe uwo mwana agira ibibazo ibibu yaraje Esteri nawe yanga gufungura umugabo arabitubwiye neza cyane n'isibyo nuko ngo gahunda zimeze icyo nashaka kukwimvisha nuko nashaka kukubwira ko ntegeze ntegura inkuru yo kuvuga ku muntu nyiteguye ibyo nagiye garagaza ni ibyo abantu bambwiye naho wabuza muri comment ugatuka ngwese ngo Baraka TV ni inkuru ngwekira nungukira mu gucuruza nkungukira no kuvugira abantu nuzajya uza hano uzajya umenya ibintu bibiri ukumva nkora inkuru ku bwa papasi nyinshi ariko inyamukuru urikumva niyo kuvugira umuntu kuvugira umuntu rero n'umurimo w'Imana umurimo w'Imana rero namwe se nta pasteli ntago twiba tubaha amaturo nanye mvugira abantu nkaza kubonamo n'amaturo nuko mu gahunda zimeze rero yaragaciyemo ntago negeze nkora ikiganiro ngamije gukomeretsa umuntu wari we wese nagikoza aribo babishatse ya umugabo niwe babishatse nicyo nakoranye n'umudamu nda yanyatse topic ndayimuha turi buganireho bira yambwiraga kwa nyirabukwe no kwa bande ariko ntago ntegeza mubwiye ibyo avuga njye bivuze nkawe namuhaye topic iyo bitaza kuba bimurimo yari kwisimbuka kandi namuhaye topic nkurikije ibyo we bimurimo yambwiraga ko ba nyirabukwe biki n'ibiki bintu mwimbyo atari beza rero nuko ngo ku gahunda zimeze yamajwi munaza kuyumva uno mwana w'umukobwa ari kumbwira uburyo Esteri yamugenje kutari kwiza rwose sibyo rero ntago ari ibintu by'ibihimbano ntago ari ibintu twahimbye pe n'ukuri ntago nzahimba ibyo ngibyo naho bambwira ngo wenda bizangira ikibazo nta kibazo bizangiraho reka mbahumurize n'abadukurikiye bumvaga bizangira ikibazo nta na kimwe mbabwije ukuri gushoboka cyane nta na kimwe bizangiraho niyo nakingeraho kandi nzakirengera na nzakirengera na nzakira mu bibazo byanjye niko kuko gahunda zimeze rwose nta muntu tuba dutegereje gukomeretsa ahangaha njye nagiye mbasobanurira nkababwira ko nagiye mvugana na Esteri ku giti cye nkabwira nti ese wakemuye bino bintu kuno mu kandi impamvu njyewe bagiye bavuga byinshi nuko nari nzanye na Esteri nwese yakijyana kubita ibitangaza ko yagiye ahandi se ntagira icyo bamutwara ariko njye Esteri yaramumagaye ko tubuziranye nyina arantuka katatutse abandi nuko tubuziranye yaza kwijyana ahandi ntago yari kugira ati ntago nyine yaranutse kuko tubuziranye yajyana ahandi nta kintu yari kubatwara rwose byari biri aho ngaho no kunuka ariko ntacyo njye byantwaye ni ibintu bisanzwe gutukwa turatukwa ntacyo byantwaye n'iki ngiki na kimwe nyine bita njye mbona umuntu uwo ari we gusa naho kugira icyo bintwara njyewe nta kibazo byantwara icyangira y'ingaruka ni uko waza ugahagarika cyangwa ugafunga akazi kanjye rwaba ugiye kumbangamira muri ubwo buryo nanjye nashaka uburyo nkubangamiramo kugira ngo udahagarika akazi kanjye kuko waba ugiye kunyubikira umugati ibyo ngo niba twagira icyo dupfa naho kuntuka ni ibisanzwe naho kumbwira ngo inkuru izangiraho ingaruka ni ukuri pe ntago izangiraho ingaruka nabwiye ibintu bigeze muri bitatu ntakora ibyo byonyine nibyo ntakora sinzanabikora sinzegerana nabikora no never nubwo waza witwaje ushaka kuba inkoresha sinzabikora yeye kuko twibaniye sha ntabwo narenzi ko agira ubugome buteye kuri yamuhaye iki kiganiro cy'umugabo we kandi yari yaratubwiye ngo arafunze nyine amwohereje ikiganiro cy'umugabo we ari kuri tubavugurira amushimiye atanyambwira anyandikira n'amagambo mvuga ngo ni umutuke ubwo rero ngo bivuze ko inshuti zose afite ariko yazibwiraga sha ni umugome na mubonye si yambonye sha nyine Shit.
tandukana atanya kukirenzaho ngo nanga manimero ngo bakamutuka kandi ibyo bintu nyine ntabwo nzaba bikunze ikindi ndahabwira ngo ngo mpamagara ngo Azariya ngo avuga ngo mukirenze ngo hamagara abantu ngo bamutuke mu bikombe kandi umugabo wa Azariya twagiye kubana akomeye ndetse Azariya yaratubwiye ko afunze nanamuzi tutaye tuvugana ubwo rero ngo kirezi si umuntu mwiza bitewe n'uwitwa Senga ibyo Senga n'imbabare yabiturutse ku mutima we nyine wowe rwose twabanza tukajya guca ahantu ibi bintu nyine byabereye si igipangu usabamo nusa abantu bahamagaye yaribu sisi nyirinzu wamuhamagaye ngezi ko yari yamotereje yanyishe magazi nari nzi ibyo ari byo ko bankurikiranye banjyanye mu bitaro nyine yanyishe uko nguko sinzi ibintu yanyweje nivuruguta hasi ariko biravuga rero nyirinzu we niwe wafashe ayo mavidewo ndi kwivuruguta bumva niwe twabanza tugaca ubuse uyu muntu hari sha yanakwica umuntu rero mbwira umuntu ufite umutima bakimuntu ubashe yaje kuko kukubira akatugutwo ngo ndamuvuga ufitanyije agasoniya sinzi ibintu nyine yanyoherereje ni imvura yaguye nimugoroba nahageze nyihagera nangira kuzunga isereri sinzi ibintu bafashe bahamagara kutunari biraza aramurubanga nyine naza aho ndi mumvura na banga yishyira hanze bibira irakomanga ngo afungure yanga gufungura ku mitwe naraye mu bitaro ndetse ko bari bansabye bamufunga kuko agasuzuguro yari afite yanze gufungura ngo mvuge impamvu naje ndi muzima nyine nkahita ndwara ibyo bintu yanga gufungura gusa urambwira uwo muntu asenga nyuma yo mwana asenge biba hehe iyo kubwiriza n'ibintu akora ntawahurira ntagombwa ufite umutima wa kimuntu wabanye n'umwana ugashingira mu bantu baguha amanimero ngo utange amanimero ukamu ugatuka umuntu umwana atandukanye ntacyo upfa ari ibyo myigenzo y'ibya nyine biri kumwiga agashaka nawe kubigushyiramo natanga agasura umuntu usenga n'umuntu wamukosereza yesu kuko yansuye cyakora yihaye abantu ntiyabujije byose nta kibazo na kimwe nigeze nzirana na Kirezi hagiye ambwira hagati barantumiye aha kandi njye ntago njya asaba tike naba mfite nka bitanu nkaba ndayamuhaye ari ubwo buzima nyine twibereyemo kuko navati nipfubyi n'umugabo we nyine arafunze ni ugufashanya nta kintu nshaka nyine kimugora nuko ubuzima twabanyemo na Kirezi hanyuma ubanye na Kirezi ejo bundi ngira ngo abadukurikiye baraza kugenda babyumva impamvu nifuje ko tuganira mfite voice note wampaye kumwe uti nge Kirezi yankoreye ibintu byamfurambye hanyuma rero Esteri ajya kugukorera cyangwa se ushwana na Esteri byagenze bite Ikirezi yatangiye guhinduka yumva ko umugabo we yageze kuri social media indi minsi namutangira ubuhamya urumva nagiye kwiga nagiye iwabo ku itariki ya mbere y'ukwa munani siyigeze ambwira nabi siyigeze anuka ariko yatangiye guhinduka umugabo we yageze kuri social media kuko yahise anyohereza ikiganiro cye bitewe nyine n'amateka yari yambwiye uwo mugabo y'ibintu yamukoreye nanjye numvaga ko uwo mugabo nyine ibintu yakoze atari byiza ahita anyohereza ikiganiro nuko nyine telefoni yanjye yarayifashe ahita yitumbika mu mazi ejo bundi yafashe telefone yawe ayishyira mu mazi na bage yabifashe arabisohora ari mu mvura ibyo byose nari mbifite hanyuma
yanyoreje ikiganiro arambwa ati fata anyandikira namagambo ndandika muri commentaire ni kuvuga yanditse message icyo kiganiro arangije ahita yandika namagambo ngo ndamubwire urati urashyira muri commentaire nyiranga badukurikiye murabyumva nge nakira abantu ntari buvuge kuri kamera bambwira ko Esther yabahaye message cyase comments bashyira muri mu kiganiro ariko bakabyanga nakirya nagari benshi ni batatu urikumva ubwo ni mu bataragerageje kubikora cyangwa se nabikoze bakituriza hari natarabikoze bakituriza nawe yaguhaye message yaguhaye ikiganiro aguha na comments ushyira mu kiganiro wayishyizemo nayishyizemo nayishyizemo nago bintu byo kubeshya nago kubeshya ari byiza naguhaye isura ubudwe yamukubitaga cyangwa iki ukumva nyine aranakugwa mpumva ko nyine aragahinda kabimuteye ariko nyine mbere yo kuyandika navuze ate se kucyayisa mbwira mutuke yenda bitewe nuko nari muzi ariko ndabati nimba yenda nabikenereka mbikore narayanditse ari ikiganiro nayanditsemo hanyuma Diane hari umwana rera nawe arabizi ko ngo yagiye ahamagara abantu akajya babwira ngo nibatuke ngo azarije ngo ko ari umugabo w'ikigo ry'ibintu byinshi nyine ndavata ubu ngubu mami ikirezi nari kwicira inzira nimba zari y'ibintu ari kuvuga atari ukuri yamyihoreye ku buryo njye nafashe ku ruhande nkajya mwandikira kuri WhatsApp nkamubwira ati zariya nimba kuko ibintu ari kuvuga babeshyira mwebwe mwiturize mwijya guhararana nawe namwe nabonye mwatangiye kujya kuri social media nisobanura mu myihorere nyine nkajya mbona yakomeje ajya kuri social media ariko iyo comment narayanditse pe nuko phone yanjye yahitaye mu mazi yapfuye mba mberetse nagu ukuri nyine turabizi kugira ngo kugera ahagaragara bigora ariko buri ukuri ntacyo gutwara kandi niyo usenga ubeshya ubwo ngubwo sinzi Hanyuma rero ejo bundi mukumpamagara umbwira ko wagiranye ikibazo na Esther. Ikibazo cyacyo na Esther mujyana ikibazo ubwo byahereye he kugira ngo mujyane ikibazo yagushinjaga iki? Kugirana ikirezi na Esther. Ibi sinzi nagwe nzi ikintu yakinye nge nabonye agira imitwe myinshi nge naramumenye. Yaramanje umukobwa we yabanje kumbwira nyihava nge nabonye nari kujya ku ishuri umumama twabanye ubwa mbere na mbere twabanye guhera 2019 twatandukanye ari uko mu bwengo nabonye umuntu ugiye kufasha ngiye kujya ku ishuri hanyuma ndamubwira ati rero ndabona n'ubundi nari kujya ku ishuri nago twajya twirigwa twica turi abakobwa babiri uwo mumama twabanye mbere arabanza arambwa ati nshakira umukobwa uwo nari mfite yagiye ndamubwira ati njyewe reka nimwirirwe mushaka umukobwa n'ubundi sindi kujya ku ishuri mureke mbe mbafasha hanyuma umunye utari kujya ku ishuri impamvu yari iri gutuma utajya ku ishuri rero ni iyihe umuntu wishyura yari yambwiye ngo ntago arabona amafaranga yari yabanje 15 arambwa ati reka mbashakisha ayishuri bono ishuri mu kwezi bishira 15 hanyuma mbona ukwezi kurarenze kandi nyine iyo uri umwana wipfubye utamenyeye gusaba cyangwa uwo mwirirwa n'uruzi n'akazi karenze akora urumva birakugora mama imita mwandikira kuri WhatsApp ikirezi ndamubwira ati rero umumama nanubwo nigeze mubwira ko ari umumama twabanaga mbere nambwira ati hari umumama umbwiye ko na mukozi afite mwamuruhushya nkajya kuba mufasha n'ubundi nago ndi kujya ku ishuri izo nyandikara zifite ari umunyakuri nta kintu na kimwe ndi kumubeshyera arambwira ati kibondo gigendere nanjye ineza nanjye nagiye nkora ndi muto niyo iri kungarukira ubu ngubu ati rwose igenda umufashe mba ndagiye genda mbana n'uwo mumama kuko ni njye nzi uko twibaniye ariko ikirezi ntago yari azi ko ariho nagiye kuko ntago ari ngombwa nyine ngo uvuge buri kimwe cyose hanyuma uwo mumama turagenda turabana arambwira ati rero ndabizi ntago nakoze inshingano nk'umubyeyi ariko nshaka aya mahirwe kutayatakaza ukomeza kwiga guhera ubu nimba utari kujya ku ishuri guma aha ngaha
mama imita mwandikira ikirezi ndamubwira ati rero buriga mama nari naje gufasha ni wa mama twabanye kera rero yambwiye ko nawe ishingano ze yiyemeje kera ngo agiye kuzikora ubwo nuko uvuga ko ngiye gukomeza kwiga arambwira ati okay nimba ari byo wahisemo cyangwa washimye ubwo nakazi ka uwo mama hari interuro ya message yari yanyandikiye tumubyeyi wanjye imiryango yangira gukunda natwe turagukunda kugira ngo atagira ngo ndamubeshya iyo message nahite nahise nyimu arambwira ati shati iyi neruro yanditse si y'ubusa ashobora kuko agiye kugufasha ngaguma icyo gihe naye nagiye namwenda numwe najyanye bica mu gihe njya kuba nzanye imyenda mikeye kuko ikirezi na kugira ngo nyine umubone mu rugo biragoye abayigende ndagenda nsanga nawe hari ndabati ubwo adahari reka njyane twenda dukeya indi nzaza kuyitwara hari hanyuma ndayitora tumeze neza haciyemo iminsi ahita ambwira ngo nimugurize ibihumbi cumi ngo ajye kwivuza nimba ngo ari umwaku wa Zariya ndayamu kandi ayo mafaranga yari ay'ishuri uwo mama tubana nawe yarambwiye ati si kutajya ku ishuri ndamubwira ngo hari umuntu wangurije amafaranga ngo rero ngo nayishyure ngo mutize ibihumbi cumi ngo ajye kwivuza umwaka wa Zariya narayamugurije hano mesaje ndazifite ndayamuha yakubwiye ngo mutize ibihumbi cumi ngo ajye kwivuza umwaka wa Zariya hanyuma nyine njye namukundaga numvaga ko ari inzira karengana buri kimwe nshoboye narahitaga nyikora umutiza ibihumbi cumi wajye kwivuza umwaka wa Zariya hanyuma nyine ndayamwoherereza nyamwoherereje hacamo iminsi umukobwa we arera anyandikira ama message amisura ngo uburyo ngo ikirezi ari umugome ngo no kuba nkunda ari uko mwihera amafaranga nyine mbona ko uwo mukobwa n'ubundi busanzwe ajya abeshya ndabati wasanga ari kunteranya nawe ubungubu nimba mururiye izi message ubwo warahindukira mubwirizi mama inta nzimwohereza kuri WhatsApp atambwira ati ima nimero ikwa yoherejeho izi message ndayimuha nyimuhaye biciyeho igihe sinzi ngo ama nimero yagendaga ngo amuha message nyine ngo aze kumutuka ngo ni indaya ariko agahita abinshyiraho ngo ni njyewe ariko nabiforomaga kuti kuko twabanye kuko buri kimwe nyizi na no mpamvu atari kwize nago nzi mpamvu atari kwizera ko ari bandi bari kubikora agahita nyishyiramo ko ari ndamubwira ati siko nzi ko n'abantu ziranye nawe nzi kuki uri kwishyiramo ko ari njye uri gukoresha ayo manimero akagutu njye nk'umubyeyi usenga nafite amamesaje menshi nagiye mwinge nkamubwira ati hano ufite umumama twabanye kuva kera akakubwira ati vi kagira ubwo budoridori bw'amagambo uhita unsiba mu mutima wawe uhita unyanga ariko ukabona ni nk'ibintu byo kwiyenza ashaka ejo ukabona nanone anyandikiye izo anyohereje izo mesaje ngo bari kumuha ariko izo mesaje zagaragara ko ari umuntu uri kuvuganira uwo mwana witwa Diane kuko ahari wasanga uwo witwa Diane yaragize ubwoba aruzi ibintu bikomeye akareba nk'umuntu nawe umuvugira akunda hafi kuko nawe bumva ko Zariya yageze kuri social media yahise anganiriza arambwira ngo nabona irangamuntu ngo nawe azahita yigendera ngo nawe atazamugirira nabi kuko ngo arabeshya hanyuma se ntabwo mwigeze mubaza ati se ko watubwiye ko umugabo bamufunze bamukatiye burundu yabonetse ate ntabwo abimenye ntabwo mwabimubajije mami agira umujinya ushobora kubimubaza akagutimbura twaricije cye twebwe yatubwiye ko afunze tukibaza ati se ubwo ngubwo ko bamukatiye yacitse gereza none se umuntu wari ufunze ni gute acika gereza hanyuma agahita aza no kwiyerekana kuri social media hanyuma umukobwa witwa Diane akaba ati ngiye nubwo nacecetse nari mbizi ko Zariya adafunze mami afite uburyo yabigenjeje ahubwo
hanyuma akaba yacitse none se ni gute umuntu yaba afunza akaza kiyerekana kwa ubwo yacika hunga tuzashiduka tumubona kuri YouTube nose ngo kandi ngo afunze ngo ubwo se zacika gereza gute ngo cyangwa icyo nzi ko nagwa afunze ukari kukabona ko hari amakuru afite ndavanga okay ngo mami siko ngo ubwo se yabazi ko adafunze akaba yirirwa yakagatanya ziko adafunze ko babazana bakabahuza ko tuzi ko hajya haba amakimbirane y'ingo ntago babegerana nyine bakabahuza ngo mami niwe munyamakosa ngo ubwo se ubundi ngo umuntu w'umubyeyi ngo usenga ngo nimba tashye saa sita z'ijoro ngo umugabo akamubaza tuvuye he ngo akamufungana umutwe nyine ukabona urundi ruhande wa mukobwa ari kuvuganira zari ngo ntago nabivuga kuko ngo yakunze kujya yoshya akana kitwa Shera ngo kajye kavuga ngo se yarapfuye ngo nasa afite hanyuma nibyo bintu byatangiye kujya bintera ubwoba nkaba ati nubwo umugore n'umugabo batandukana bibaye ngombwa ko umwana mutereka mu rwango rungana gute ese jo babonanye nanjye nyine guhabuka nkaba ati bya bintu birakomeye nuko naho nyine ayo makimbirane yaje hanyuma ejo bundi ku wa mbere nimugoroba anyandikira message ivuga ngo uzaze oya yabanje anyandikira message ivuga ngo se ngo na charger yanjye watwaye ndabati siko nziko tudecagingisha phone zimwe nigiye kimaze kucyumbajije charger nona ngo nayibajije Diane arambwa ngo charger ni wowe wayitwaye ndamubwira ati nukuri ntago nayitwaye kandi nimba wumva kubabaje umbwira amafaranga iguranya koherere araceceka bukeye ahita anyandikira ngo uzi utwara imyenda yawe nutaza kuyitwara ndayiroha muri pubere hano mesaje ndayifite n'indi mesaje nyine mbi arambwa ati byukomeza wirigwa umvuga ngo ndabizi ngo ufite ibihamya neza ko ngo iyi nyandiko ni yawe ngo ukoresha andi manimero ngo ukanyandikira ngo izi mesaje nkaba ati se nkaba ndi kuvuganira Diane ko nazi ko mwabonanye Diane ko nazi ko mwahuje kucyera injuri kubishinga abangwa niba ufite gihamya ngiye mpamagara kandi uhita uhamagara n'izo nimero zize hanyuma umane nk'umubye nkabona nagwa ari kubyumva nkabona ni nk'umuntu ahubwo uri gushaka ibimenyetso nko kwiyenza ngeraho ndituriza ubwo ngubwo anyandikiye ngo arambwa ati rero ngo ngiye nta muntu ujye umemukira ngo bimugwe neza ngo aho ibisazi bya nyoko ngo byasubikiye ngo niwo ngo nawe ngo mu minsi mike ngo ugiye kubisubukura uwo munsi njyayo kuko yamaye iyi message nagiye gufata imyenda ndazinga meze neza na ba nyiri igipangu ndabasuhuza maje kubasuhuza ndagenda mu nzu mbaza Diane ati imyenda yanjye iri arambwa ngo aho iri se naguhaza aho wayishyize nihiri ndagenda ndayifata yari iri mu gikapu nzana igikapu muri salon ndazinga ngani tuganira n'uwo witwa Diane hanyuma ndabati se narinzi ko mami yambwiye gutwo ndamusanga niyo umwana kurumbiye ntabwo ari ukumusezerera njye narinzi ko wenda nimba ari ibyo ashinze ndamusaba imbabazi ariko nimba ariko yahise agenda yanga no kunyiyereka nta kibazo arambwira ngo wowe uyobewe se ngo uko ikirezo ateye ngo cyangwa nuramumenye Diane bamaranye igihe kingana iki bamaranye igihe kinini ngo yamutoye kera kuko amakimbirane y'urugo yose arayazi batandukana nyine umwe ajya mu cyumba cy'undi byose we arabiye niyo mpamvu mami nyine aba afite ubwoba ko Diane hari umuntu wamutwara n'izo mesaje nyine ziba zigaragara ko ari uvuganira Diane ubati uwo mwana uzamukoraho turabizi kuko uri kose akuzi utapfa kumurekura ariwo turabizi ibyo ukora byose ari uko zisobanu
ariko akabinyitira ko ari nge ngo gushaka kumutwara nyine nkituriza ubwo njya gufata imyenda make bag imvura isa nkaho igiye kugwa uwa witwa Diana arambwira ngo se Vicky ko imvura nduzi igiye kugwa waje ukaba wigamiye mu rugo yahita ugahita ugenda naragiye twaragarutse ngama muri salo nangije kuryama muri salo nago wambwira uko byagenze nahise ngenda nyine nago wambwira ukuntu byagenze nararyamye nago wambwira ibyakurikiyeho nyine nange babimbwiye naryamye muri salo yo kwakireza baryamye subigize mu ruhare wumva gushaka kuruhuka waryamye mu wewe buryo Diane nge yaraje arambwira ati imvura igiye kugwa ngine ube wizgamye nubundi harakonje imvura nihita ndakubyutsa utahe kuko mba ndirambitse nani kintu cyo kwiyoroza nariko natangiye kumva nyiryama nanjye akuzana urunu rw'isereri ariko nahise ngenda ngiye hanyuma mu kuzanzamuka bambwiye ko ngo nari nabaye nk'umuntu wagiye muri koma babaza Diane tuyu mwana ko yaje ari muzima atuvugisha nayo ko mwavuganaga kucyaho yere yageze ahanga abango nago mbizi ngo nanje ngo mvuriraguye ngo araryama ngo ndamworosa ngo mubyukije ngo atahe ngo nyine ngo mbibona gutya ubwo se ngo ibyo bintu bibanga ku uyu mwana ngo aje ari muzima ngo nibi baravanti muhamagare Kirezi rero Kirezi baramuhamagara telefoni yanjye uwo munsi yahise ayikonegita niye abantu bose bamamagaraga niwe wahitaga ubitaba ku buryo nibwo byabagaho ariko babimvaniye hanyuma abantu bamamagara akabatuka ngo uyu mwana ngo ndamwica ngo agenda ngo amvuga ngo amvuga ngo ubwo ngo nimusanga mu rugi wanjye ngo ndamwica Kirezi ngo araza ngo asanga nyine ndi muri koma ndambara yaho muri sa wahita kurubanga imvura iri kurwa hari ahantu hari ibisikogororo ngo ahita atereramo n'urubaga atereramo na telefone abantu barabata umwana urabona nawe ntago ariho nazi kandi arwariye iwawe none urafashe umuroha muri iyi mvura kuko urumva uri umubyeyi nyine baramutonga hari ijambo rero akunda gukoresha kuvuga ngo abantu ngo bamwice ngo muri jenoside agakunda kuricyurira ararimbwiye kuko barabimbwiye ndi muri iyo koma naza hundi arambwira ngo nago ngo abantu ngo banyice muri jenoside ngo nango ngo nzagoma ngo kunkomeretsa ngo bigeza ariko hari ibintu uvuga ndizera ko ubu bikomera afite harimo abantu benshi babifite ariko gukomeza nyine ubicyurira n'utarabigutera urumva nawe uri gukomeretsa mugenzi wawe nk'umuntu usenga uzi ubuzima bwanjye nago yari agakwiriye kuvuga ngo ngo ibisazi ngo bya mama ngo aho byasubikiye ngo nanjye ngo bidatinze ngo bigiye kwazamukira ngo waho yasubikiye nyine ngo ngiye kwatangirira umuntu w'umubyeyi usenga unduta ikindi nyine akunda gukangisha kwa ngo ari umuntu ukiri mutoya ariko nago imyaka nago ari shinganwa ikintu cyiza kitera imbere nuko ukura mu bitekerezo imyaka hani tujyana turahazi wakagombye gukura mu bitekerezo nicyo kintu cya mbere ubwo rero ngiye natekereza mbona ibintu akora ndeba n'iyi ndwara ngo yahise ngo yabonye nagiye no muri iyo koma yasohoye hanze ahita ngo yihamagaza ambirasi arabangwe jyewe ngo sinarindi hano ngo ariko ngo mfite umukobwa ngo twabanaga ahangaha ngo jyewe ngo naramureze ngo naramufashe ngo ariko ngo nimba yarishimiye ngo bigaragare ko nubwo nagiye nabyo ntago yabyishimiye yabwiye abantu ko ngo ntago yigize ngo yifuze ko nsubira mu kazi ko mu rugo kandi ndizera ko mu kubana ko nge twabanye ari impamvu yo kwiga imashini atari ukubana nk'uwarera nk'umwana we mu rugo uretse ko tubana namufataga nk'umubyeyi ibyo bihamya arabizi nta kintu namugoye
ukabona ko byamurakaje yenda ko hari amakuru yenzi agira ngo yenda nzayavuga kuta kwa kundi nyine yenda hari ikintu gikomanga umutima wawe niwigirira icyizere ugasanga mu byo yenda ndi kuzira nibyo nshobora kuba ndi kuzira ahamagara yombi rasaraba ngo nsanze nyine ngo umwana ngo nyine ngo yasinziriye ngo ari guhumiriza ngo nta nubwo ngo ari kuvuga hanyuma ngo umuntu wambiraska yabatu wa mwana mwitondere tushobora ibyo kuvuga kuba ari kubyumba wasanga ari stress cyangwa ari muri koma y'ibibazo aba yabuze umuntu yisanzuraho ngo abibwire nyiri muri koma nyine na sereganye ati none ngo ubwo dukore iki bambwira ati uwo mwana musasira ryame ndabizi neza arabyuka atahi wabo nakiba araba ati ngiye nagwa ndarira mu nzu ngo afatanyije na Zariya kumvuga ngo ajye abwira ngo Zariya ngo mfata abantu ngo bamutuke muri comment kuko nyine iyo message yayima ubwo yaketse ko ari nge wabivuze ari nge ubibwira na telefone afite Zariya kubimenya cyo tubwiza abantu kuri nge ninge yabibwiye Zariya kuko nge mfite ni mama oya nago ndeka kumuvuga fita mamesa fita abantu bamamagiye bamyibwirira kwestere babwira ngo bandike message kumva ubwo nabatarabikoze ababikoze ni benshi kuko twakira message zituka Azariya nizo nakira zintu kanje ni box urukumva nahandi nahandi ariko nyika mpabwirenye wantuka utagira ute ni mu kazi kanje mfa kuntu kawe byo kiganiro it's fine birahagije nge nakese kuko nkora ibyo bintu byose yaketswe yamayo message ngo nukazariya muri comment namagambo ambwira ndizera yarabibonye ko nayakoze nabikoze kwa yambwiye hanyuma abonye yamayo message ntago nzi impamvu yahise anyishyiramo nimba yarabonye ari njuciriritse yigiraho ibyo abonye ntago mbiza ariko arabizi neza ko ari abantu benshi yandikiye bagiye batukazariya muri comment kuko nuwo mukobwa rera nyihagera kuko bararana yarabinyibwiri ese iyo message yavuga ngo iki iyo message yambwiye ngo mubwire namubwiye ngo mubwengwe ni ikigodwi ngo reka ngo uyu mubyeyi ngo waramukomerekeje bihagije ngo rero ngo murekeraho ngo ubwarukirira n'ibindi nibuka kwabinsabye ndabikora abantu bazaya muri comment emeri yanjye nihita igaragara bazabibona arabikoze ahubwo ntago nzi impamvu yahise yishyiramo ngo ufatanyije na Zariya kandi arabizi neza Azariya simuzi yabikoze nakoze ikiganiro Azariya ari kuvuga uburyo twakoze ikiganiro ejo bundi Azariya ari kuvuga uburyo hari abantu abwira ngo batere comment mbi rero nuko abo bantu bamwira ko yababwiye gutera comments mbi nabajije Azariya atesekana kuramuza ati ndamuza atesekana kaburamuza ati ndamuza ati abantu rero bamumagaye bambwira ko umugore wawe yababwiye ko batanga amakomantere mabi yego kuko nari ndi kuzibona nyine batuka Azariya ni njye abimubwiye rero Azariya abivuga mu kiganiro ariko njye rero babimubwiye hanyuma abanye babikurenganyirije ibyo rero ugakeka ko kujya hanze cyangwa gusorwa hanze ugasanga aho hanze handuye byavuye kuki akiva tukuboko kansohora hanze hari ibintu ngo byahise bimfata nge narabibwiwe abantu nyine bari bahari ndizera ko baguha amakuru uko nyiri igipangu cyose ababamo bose ndizera ko ngo bari bahari ngo akisohora yahise ngo afate urugero akinga ngo bahamagara inzego z'umutekano zirakomanga yanga gufungura kuko ngo nyine akifata sinzi ibintu ngo byahise bingaragura nkajya mvuga ngo uranzize iki ngo ko nabyo nzingura mori ndizera ko ama video uyafite hanyuma ngo birataka ku buryo ngo bahamagaye na ribu nyiri inzu kuko niwe bari babishinze byose nabyo yanga gufungura barara bandari iryo joro bigizeho barabati uyu mwana n'inzira karengana ahubwo ishobora kuba afite amakuru yafite ashaka kumwica kumugirira nabi kugira ngo ibyo bintu atabivuga tariko nyine nk'umuntu usenga si ukubahana icyo gihe yarahaje
Ribu kandi ariyo yanjanye no kwa muganga. Eh, Ribu yakujanye kwa muganga. Ribu niyo nagiye mu modoka yayo niyo yanjanye kwa muganga. Hanyuma nkamenya rero nkibaza umuntu ukora ibyo bintu aho ku musozo afite imbaraga cyo kuburyo ribiza tujye tubona abandi yataye muri yombi. Kuciwe batamujyanye. Ntago bagusobanurira impamvu. Njewe na ikireza afite umwana. Afite umwana ariko yakoze amakosa gusuzugura abayobozi n'icyaha. Nimba ari nge wari wamuteye ikibazo yarafite uburenganzira bwo kuza gasobanura nk'umwana yareze nk'umwana yabanye na umuzi kandi kindi agasobanura kuba ibibazo byose abizuye ari uko azari yagiye mu itangazamakuru nimba yarabeshye ko umugabo wafunze akaba adafunze yemerewe kwisobanura impamvu nabiziza abantu batabizi ntabwo nzi arabizi neza zari yasimuzi namenyanye na Kirezi sinamenyanye na Zaria izo comment civique yazibwiye azandike yazibwiye abantu benshi rero hari giye ibwira ko afite incuti kandi izo ncuti arizo zabona ko ari n'umunyamafuti zikaba ari nazo zibivuga ariko yandi mpamva ngenderaho nuko twabanye bashatse kuba bamufunga ku buryo kwa muganga basanze barambaza ati hari ibikomere ufite umeze gute ndaba ati hari ibikomere bimwe mfite ariko nzamera neza ku buryo bamugaye n'abayobozi baramugaye barabatura muntu si umuntu ntago waba ufite ubumuntu ngo umwana umusohore mu mvura kuko nawe nabaye ibisikogororo yandura muntu ntago akavide ashobora kukaguha iyo mfite ariko ntago igaragara neza ariko reya yamwekaye igaragara kuko hari nijoro cyane ariko yanduri yashobora nimba afite akagaragara ntago mbizi nabaye ibisikogororo no mu mutwe byondo nago birashiramo nameshemo byanga gushiramo n'abaganga nyine barambwa ati imana nimero z'uwo mumama ndaziba batuye umuntu tsinga ubu ngo arasenga byose birabatangaza uyu muntu nago asenga tasenga satani kuko nago waba usenga ukorera imana gukora ibi bintu abantu benshi bagiye bakurikirana ibiganiro bye barabati ko yavuze ngo yababariye umuntu wamwiciye umwana ubwo uwo mwana we kuki atamubabariye kumuvuga n'ubwa mbere yumvise umuntu umuvuga ahubwo uwo mwana ikintu ari kumuhisha ari kumugirira nabi hari ikintu kimuteretsemo kibazo muziho ashaka kuba ashaka ko atavuga kuko ati anababazwa yuko yagiye atabishaka nuko nyine abantu birabacanga nge ninge wanze ko ikirezi bamufunga na nyungu nari gukura nago ari nakuri yenda nange ndasenga ariko gusenga nago ari ukuvuga bibira ngo yidudubize gusenga n'ukwerera imbuto abo mubana buri wese ukamwubaha niko gusenga gusenga n'umurozi yagenda akavuga bibira akayidudubanganya ariko nibibi kuvuga ibintu muri kamera utanabyerera imbuto abo mubana.